Nari mbikubwiye ko ngiye guherekeza kaminuza Wise ubundi nkahita ngarukana n'umutumirwa w'umunsi. Sasa nkuko nyine mwabibonye ukuntu tubigenza hano, umutumirwa w'umunsi n'umunyempano, dutangira direct babanza. Mbere yuko banivuga amazina, banza uhita utangira utwemeza. Feeling ibintu bi numva gutuntu turi kunyuramo ya mwabibonye rero uyu mutumirwa w'uyu munsi. Reka atangira twibwira nyine nyuma yuko amaze kutunyuriza akantu gatoya, ubundi atangira twibwira. Murakoze. Amazina ni Wani Umutoni. Wani Umutoni. Wani Karame cyane kuri BTA. Murakoze. None se banza umbwire gitari wayize ryari? Gitari nari mbere nagendaga menya amanote gake gake, ariko ubushake bwaje mu kwa gatatu k'uyu mwaka. Mu kwa gatatu, my friend, birantunguye kandi biranashimishije. Ngira ngo murabibona namwe ko biba ari byiza, biba ari urwego rwiza tugezeho, nimba dutangiye kubona impano nshyashya, umwana w'umukobwa ungana gutya aza nicurangira gitari, ni ibintu byo kwishimira cyane. Wani Karame. Wani ubusanzwe Wani ni muntu ki ubundi? Wani ubusanzwe ni umwari. Indirimbo za gakondo, injyana ya gakondo. Yego. Ndi umwana wa gatatu mu bana batandatu. Abakobwa bane n'abahungu babiri. Nibyo. Mu rugo kavukire ndi Gisenyi. Irubavu. Yego. Ubundi Irubavu hari ubundi abantu bakunda football cyane bahitaga muri Brazil, kuko hari hasanzwe haza impano nyinshi cyane z'abantu bakina football. Sasa hatangiye kuza n'impano z'abahanzi, nabyo murabibona ko ibintu biba biri kugenda bigera ku rwego rushimishije cyane. Wani, ni iki cyaguteye gukora music gakondo? Nuko nari nsanzwe n'umudi nyikunda, narayikundaga, ugenda numva indirimbo numva nzikunda, birangira mbyisanzemo. Birangira ubyisanzemo. Nta muntu wabigushyizemo? Oya. Byatangiye gute? Banza umbwire, kuko urabona mu myaka yawe, urabona uru rubyiruko muri iki gihe, abantu benshi bakiri batoya, abyiruka yiyumvira Rihanna, yiyumvira Knowless, yiyumvira n'abandi. Wowe wahisemo gukora gakondo, ni iki cyagupushinze kugira ngo ujye muri gakondo? Urakoze. Mu busanzwe narazikundaga indirimbo, noneho naje gutinyuka ndirimbira mukuru wanjye mu bukwe bwe. Abantu bose bahita baza bari kumbwira ati wabikoze neza, kuraje rero nanjye mpita mbikomeza. Bitufatira aho mpita mbona abantu benshi bifuza ko nabaririmbira n'ubundi mu bukwe, gahunda ibiraje. Ntabyumvise rero, yitwa Umutoni Wani. Ntabwo biba bisanzwe, ni byiza cyane. Hanyuma Wani, kuri ubu ngubu umaze gukora indirimbo zingana iki? Mfite indirimbo nyinshi zanditse, ariko maze gusohora imwe video, niyo nasohoye. Imwe niyimaze gusohoka? Niyifite amashusho. Yego. Izindi zo ndacyazitegura. Iyo ngiyo yitwa gute, iyo imaze gusohoka? Yitwa Umwiza. Umwiza. Umwiza, ninde mwiza wabwiraga? Ni umwiza nawe, umwiza wawe buriya arahari. Ngize buravuze ngo umwiza wowe. Utekereza mwiza wawe, ubwo niwo mbona aririmbye. Ni wowe wabwiye. No, kugira ngo n'abadukurikiye kuri BTN TV babyumve, banza utunyirizeho gatoya kuri Umwiza. Era minga nzima igisigo cy'abasizi wa mwiza nyina w'umuntu, wowe sinkine ritarushye isiga, wowe ntanga izira intege, imiyengeze ishami ry'umutari ryakoze rikagara, kiganza kigaba amariza mama yo wamubonye ukamuca iryera uramuririmba
umwiza wasumba bose nyina w'umuntu ndambuka neza udasitara shenge utuzu utekane wizihiwe shenge bya bintu ni sawa cyane byagutwaye igihe kingana iki kugira ngo ucurange gitari bisaba kuyikunda biragorana no gucika ibisebe ku bisaba ibintu narabicitse ariko bigenda ugenda umenyera ubu waramenyereye bimeze neza ya hanyuma mu bahanzi baririmba gakondo ninde wakwinspiringe nje ubusanzwe nkunda indirimbo za Kamariza cyane Kamariza mukanye utegura akuribuze kuturirimbira turi gusohoza yego Kamariza ukurikije kubona injyana gakondo ukurikije kubona injyana gakondo kuri ubu ngubu ni iyihe mbogamizi ubona muri gakondo kuko ni gakondo yacu ariko ntabwo iri ku rwego rumwe nk'amarambi cyangwa amafrobeat kandi bitari ibyacu ni iyihe mbogamizi wowe ubona ishobora kuba ibitera impamvu idatera imbere cyane yose ni uko akuri urubyiruko rutayiyumvamo cyane ari benshi ngo bayikunde icyo nicyo kibazo gihari babashije kuyikunda cyane yagera kuri rwa rwego nk'izindi zose byagera kuri rwa rwego hanyuma mu rugendo rwawe rwa muzika nubwo utararumaramo igihe kirekire ni iyihe mbogamizi imaze kukugora wavuga uti eba ibintu ntabwo biba byoroshye uburyo bwo bwa management uburyo bwa management ubu nta management ugira ntayo ntabwo urugufasha oya ntawe sasa reka gira icyo nisabira rero abantu bakurikiye BTN iyi nitara yigendera n'imvura aho ngaho ufite amafaranga ntabwo gucuruza ibirayi gusa aribyo washoramo ntabwo kujya China gusa aribyo washoramo n'ibi ngibi nabyo byagufasha kandi ukazabona inyungu ifatika kandi iremereye mu busanzwe mu bahanzi basanzwe ninde ukunda cyangwa wikundira gakondo gusa oya ndabakunda n'abamasamba bose ndabakunda bose mba numva bakora ibintu byiza kandi byose nkabikunda byose bose urabakunda gira ikintu kimwe umbwira kuri Clarisse Karasira Clarisse Karasira mbona ari umukobwa uzi kwandika cyane azi kwandika kandi anaririmba neza ni iki wakwigira ku bakubanjirije muri uyu muziki wa gakondo ni iki ubona gikomeye wabigiraho icyo nabigiraho icya mbere cyo ni kugira kuraje yo kuguma mu kazi kuko ni benshi baza wenda bagahita bagenda ariko nko kuba bagihari baba barihanganiye ibibazo bahuriyemo kuko ni byinshi nanjye ndabyiteze Imana izabindiza ariko birahari ubwo rero barihanganye nicyo nabigiraho kwihangana hanyuma rero turi kugana ku musozo ni iki wasaba abanyarwanda n'abakunzi ba muzika by'umwihariko muzika gakondo icyo nabasaba abanyarwanda ni ugukunda ibihangano bya gakondo ni iwabo n'ibyabo igihugu cyabo bakabiteza imbere cyane cyane urubyiruko bakabikunda nibwo nayo izagera ku rwego rushimishije ikindi n'abahanzi ba gakondo nabasaba gushyira hamwe kuko iyo abantu bafite ubumwe bagenda bagera ku bintu byinshi byiza nabo bakatangira no kwikundisha rwa rubyiruko ruri hasi kugira babone uburyo babyiyumvamo neza kugira ngo babone uko babyiyumvamo neza cyane bamwita wani my friend ibi bintu biri kugenda bigera ku rundi rwego uyu muziki wacu mu minsi iri imbere icyonzi cyo aha reka korona ivemo gusa muzambwira ya wani mbere y'uko ducurangira akaririmbo wahisemo ka Kamariza turi kugana ku musozo kuri wowe urifuza kugera hehe mu myaka itanu iri imbere wani urifuza kuba ugeze hehe muri muzika nk'umuntu uri gutangira mu myaka itanu ndifuza ko buri munyarwanda wese azaba azi izina wani icyo ari cyo n'icyo akora noneho no hanze nkaba nkora pe cyane ku rwego rushimishije nanjye nzajya mvuga ati byagenze neza byaciyemo kaje gufatwa hanyuma rero abakunzi bawe
gira amagambo babwira hanyuma ubabwire n'ahantu indirimbo yawe bayibona aho bakubonera ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye amazina ukoresha ubundi uturirimbire twigana tugana ku musozo. Murakoze. Icyo nasaba abanyarwanda muri rusange ni uko banshyigikira bakareba ibihangano byanjye n'abakunzi banjye barahari ni benshi bakomeze banshyigikire bagende kuri YouTube channel yanjye bakore subscribe bakomeze basharinge nanjye ndi kubategurira ibintu byinshi kandi byiza indirimbo zizasohoka. Ya. Mwabibonye rero mwamubonye yitwa Umutoni Wani. Jya kuri YouTube uwandikeho Umutoni Wani cyangwa Umwiza by Umutoni Wani ubundi urebe indirimbo nshyashya y'uyu mwari ufite impano n'ubuhanga budasanzwe. Njyewe nitwa Iva Eritier turi kugana ku musozo w'ikiganiro Amamara Showtime. Ariko nkuko yari yabidusezeranyije agiye kuturirimbira indirimbo ya Kamariza turimo turasoza. Amamara Showtime nakagaruka naho ku wa gatandatu w'igitaha guhera ku isaha ya saa 12 kugera ku isaha ya saa moya tugenda tumenya ibintu bigiye bitandukanye updates muri showbiz n'ibindi byinshi. Reka Wani adusoreze aturirimbira injyana ya Kamariza. Eme juti twabanye eme mvura ziwacu ni muze dutarame duhiga umwanzi yigireyo uyu mubararu tumaze muhurohure mushirini bakumutima Mwakoze cyane nawe nimba waryohewe simbikira kuri YouTube wandikeho Umutoni Wani umwiza by Umutoni Wani Umutoni habanza Wani hagakurikiraho Umutoni. Ah okay. Hanyuma nawe nimba wacitswe n'ikiganiro ushobora kujya kuri YouTube ukandikamo BTN TV Rwanda ubundi ukikurikiranira ikiganiro cyose twagiranye na Wani ndetse n'ibindi biganiro byose bigiye bitandukanye biba byatambutse hano kuri BTN TV. Ushobora kandi no kutubona kuri Instagram wanditse BTN TV 250 cyangwa kuri Twitter wanditse BTN TV Rwanda. Ushobora kandi kunkurikira wanditse Iva Eritier kuri Instagram ubundi ukabasha kugenda wibonera ibintu bigiye bitandukanye tuba twagiye tugutegurira. Wani wakoze cyane kwitabira ubutumire bwa BTN kandi ubutaha nushyira indirimbo hanze cyangwa nugira ikindi gikorwa ukora we are here to support you. Wakoze cyane nawe. Amamara Showtime nakagaruka. Ciao ciao.